mbwira ibintu waza umbwira ko ntuze bitumvikana. Ibyo ari byose uvugisha uramuzi. Nitwa Benwa. Andi magambo yandi yihorere. Umva mubwire. Ushobora kuba utansobanukiwe, ariko igihe cyakumbwira. Ibyo wakoze byose ngira ngo wari uzi neza ko ntazabimenya. Nta wundi urupfu rwa mama ruriho uretse wowe. Ngo urabizi neza ko ibyo nkubwira n'umutima wawe ukuri uzaho kuri. Sinzi impamvu numva uri kubinyura ku ruhande kandi uzi neza ukuri kose aho kuri. Umva nkubwire, mama ajya gupfa jya mbwira ukuri kose. Kanambwira ko na marume uriya mukurikirana birimo. Mu gihe nibwiraga ko ari wowe, hari uzansigarana nka mama. Ngira ngo ibyo byose wabiciye amazi. Kubera iki? Ndashaka wumva ukuri kwanjye kose mama yambwiye. Mfite intimba ku mutima, ndababaye. Ushobora kuba utabyumva neza ngo mva ububabare mfite, ariko ndababaye. Ariko ucunge neza, tuzahurira muri RIB. Witonde neza bitazakuberera ikibazo, kubera ko narababaye. Najya nkwibira ibanga, kandi ibanga riranagukora ugushora. Ndashaka kumenyesha ko cya kibanza wari wanditse ku mwana wawe unakimukura n'ibyo kiriho. Noneho ndebe yamukabika uzakora icyo ushaka. Undi uranyanga. Wakimukujeho se waciye mu zihe nzira? Wowe se yewe imbwa yijya gupfa isaba ibirunge. Wakimukujeho wowe cogoza wakimukujeho umwana wanjye. Nakubwiye ngo nta kintu uzabona hano keretse n'umunyica we. Nta kintu nzabona. Ndindira narakubwiye ngo igisore cy'imyaka 45 ntasoni igihumbu. N'utwo dushyimbo twanjye buramba ndi guhomba. Nzabona. Niko wibwira ko ntacyo nzabona. Nanjye mubwire. Nyine wana ndi ikigoryi ko utambyaye. Ahubwo se simpora mbikubwiye. Nyine ndi ikigoryi nyine ko ntabwo wambyaye ndi ikigoryi. Narakubwiye ngo utarahaguruka mujye gushaka umugore. Nta kintu uzabona muri uru rugo, uri wo kundira imitsi, uri wo kundindiriza umwana na byaya. Sawa nawe waje mu rugo rwuzuye rwa papa.